Ni wa mwanya tugenda mu ahantu hagiye hatandukanye, ubu ngubu tukaba tugeza ku kigo cy'ishuri yiga abana b'Abanyamurenge. Reka tugende tubabwira bagende batwibwira. Witwa nde? Nitwa Ige. Irindi? Ige Ndanyuzwe. Uri umuke? Ni umusegege. Umusegege. Wowe? Nitwa Denise Zahabu. Uri umuke? Ndi umwitira. Wowe witwa nde? Nitwa Fredy Iranzi. Uri umuke? Ndi umuhima. Wowe? Nitwa Merci Byishimo. Uri umuke? Ni umutwaro. Urashatse? Wowe? Single. Witwa Single? Nitwa Boss. Witwa Boss. Irindi? Ndi umusita. Witwa Boss, irindi ndi umusita? Gasita. Uri umusita. Witwa Gasita? Wowe witwa nde? Nitwa Diri. Witwa Rugamba. Rugamba. Mwese mwiga ku kigo kimwe? Hano muri Kiss Secondary? Wiga mu wa kangahe? Mu wa kabiri. Manshi. Wiga mu wa kangahe? Mu wa kabiri. Manshi. Wowe? Mu wa kabiri. Mwese? Ntabwo ari twese. Ntabwo ari mwese. Iyo twiga mu wa kane. Wowe wiga mu wa kane? Ubu yarangije ukiri muto. Ndababaza utubazo dukeya mwikomereza, sibyo? Aha ngaha turabafatiranya muvuye ku masomo. Nzaza mpitamo umuntu. Icyuma mu Kinyamurenge bacyita gute? Icyuma. Si icyuma se? Ninde wundi wagusubiza manike? Icyuma bene ikihe? Icyuma cyo gukata cyo guhaha. Imbugita. Akanyamasyo murakazi? Aha. Urakazi? Ndakazi. Bakita gute mu Kinyamurenge? Akanyamasyo. Bakita ka totoizi. Bakita gute? Mzee Kobe. Bakita gute? Ntagenzi. Tazuzi mu Kinyamurenge bakita agapfunya. Ayiwe. Unajua ulikuwa unajua ama? Aha. Muzi mumanike abana kuvugira igare ninde usubiza? Jewe ni Kinga. Sasa ndi kubisoma ngaho ngo bigende neza. Nikumva? Aha. Ishoka murayizi? Ishoka. Ishoka urayizi? Urayizi mu Kinyarwanda mu ishoka mu Kinyamurenge. Ni isheyi. Aha, isheyi. Sawa. None se umuhinzi ruguru, ndi kuvuga ibyo muri Kongo. Iyo umuhinzi ahengutse afite ubucafu ku maguru, kumva cyangwa ku maboko, babyita gute? Babyita? Amagara. Babyita? Nyate. Afite ubucafu. Abacakaye. Babwita uburimano. Warugiye kubitora. Ninde wamukosora? Njyewe. Imyate. Uburimiro. Ya, uburimiro. Sibyo? Babaza ikindi kibazo mugenda. Sibyo? Muri tayari? Muzi gukama? Ni bande babaye muri Kongo? Twese. Mwese. Iyo bagiye gukama bakamera mu kwe kuboko kw'iburyo ibumoso. Kw'iburyo. Kw'iburyo. Wowe? Ibumoso. Bazakoresha yombi. Bakoresha iburyo. Babitoye. Bakamera iburyo. Ikibazo noneho cya nyuma na nyuma. Igikoni. Igikoni bacyita gute mu Kinyamurenge? Igikoni. Ndakizi manje. Igikoni. Ikidekero. Igikoni bacyita gute? Urutekero. Urutekero. Bakita mu mbere. Sasa urakoze. Sa Imana ibahe umugisha. Sasa. Mani nangiye iyo interview nigiyemo ntabwo. Amishuri yadusiko twari. Ya sawa, reka dukomeze dukubite tubangura kuko ni abanyeshuri bari gutaha. Turabafatiranyije cyane. Reka dutangire batwibwira. Bakwita nde? Micheline. Irindi? Semore. Uri umuke? Ndi umutware. Justine. Muvuge cyane. Justine? Umukiza. Uri umuke? Ndakora. Ni ukuri. Wowe? Pasi. Irindi? Isezerano. Isezerano Pasi. Uri umuke? Umudahurwa. Wowe? Divine. Uri Gasongo. Uri umuke? Ndi umunyabyinshi. Divine nde? Gikundiro. Bakwita nde? Minyoni. Irindi? Hadasi. Ushatswe mu bake? Ntabwo ndashaka. Ufite umukunzi? Oya. Sawa. Uri umunyabyinshi? Sa. Ngiye kubabaza ibibazo mumbwiye ko wenda muri kwihuta mutaha muja mu rugo. Ni ibibazo bisanzwe asandi ko twese turi abanyamurenge hano. Ni ibibazo tubigiye bisanzwe, ndababaza n'ibintu muhora mukoresha, sibyo? Umuntu mbaza niwe uzoza usubiza cyangwa ukamutungurutsa cyangwa akamaneka. Kuraseka? Oya none ukeneye ngo Sorry. Ya. Icyuma mu kinyamurenge bacyita gute? Icyuma mu kinyamurenge bacyita gute? Icyuma ikimukatisha imbugita. Imbugita wawe. Bara nawe bari kubasuhuza. Icyuma muragitoye, sibyo? Aha. Ikindi igikoni. Igikoni bacyita gute? Igikoni cyo gutekeramo. Igikoni ntabwo ari igikoni. Imbere, I think so. Imbere? Wowe? Oya. Urubunga. Imbere. Urubunga. Wowe? Imbere. Mu mbere. Mu mbere. Yabitoye cyane. Akanyamasyo murakazi? Akanyamasyo. Akanyamaswa, eh? Yego. Bakita gute mu kinyamurenge? Ntabyo nzi. Akanyamasyo ntago mukazi? Murakazi ariko ubusanzwe? Turakazi. Ntago kazi wewe? Ni inyamaswa yani? Gatonya, kagufi. Gatonya. Kuburi bakita agapfunya. Igare mwese murarizi? Igare mu kinyamurenge baryita gute? Ikinga. Muri kugerageza. Sibyo? Parafo murayizi? Parafo bayita gute? Idari. Aha. Iyo nikumva ibyatsi basasira inka. Ibyatsi basasira inka. Mwabaye muri Kongo? Wavukiye muri Kongo? Wowe? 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 Ntabwo mwavukiye muri Kongo? Aha, icyo noneho katukireke. Nicarire. Wabitoyera? Icarire ugiye. Uri mukuru mu bigaragara. Gana na nyoko. Munsi y'igitanda bayita gute? Mu rutara. Teki. Ati? Hapana. Wamentusi mu rutara. Kabisa muri kubikora. Ikibazo cya nyuma tugana ku musoza. Ninde utasubije cyane? Yego bazi sibyo? Igihe noneho igihe muri Kongo haba hari izuba ryinshi, sibyo? Bavuga ngo ni mu gihe cy'iki? Jewe. Itonde. Nyamanza. Ebu ujibu. Ujibu. Aha. Wowe? Muki. Muki. Ngo muki. Sasa Imana ibahereze umugisha, murakoze cyane. Sibyo? Sasa. Subscribe, share, like and comment.